Huye n'aya mayikipe makuru, ndibaza ngo iyo ihuyemo na ngenzi zayo umupira ujya hehe? Mukura insinzi ndusha pe, uretse kubeshya bya bindi Abanyarwanda babeshya Abanyarwanda ngo urabona ngo gutya na gutya pe. Rayon Sport uyu munsi, niba hari ikipe yambeshye kuva nareba umupira wa Rayon Sport muri iyi shampiyona, nibwo bwa mbere Rayon Sport ikinnye ibintu bidasobanutse. Mbo icya mbere ni ukubona ko harimo abakinnyi babanje mu kibuga, ukabona neza ko nta kintu bari gutanga, wowe ukabakomeraho, ukabagumisha mu kibuga, kandi ubona neza ko ibintu bari gukina nta kintu biri bukumarire. Urugero, reba nka Bugingo Hakimu. Tubwizanyije ukuri, umuntu utabonye ko Hakimu nta kintu yigeze atanga uyu munsi ninde? Imipira yose yafataga pa yahitaga asubira inyuma, kandi twe dukeneye kwagiserera tujya imbere dushaka ibitego. We imipira yose yafataga yari iri muri danger, aho kugira ngo asatire adversaire yafataga umupira ahita awusubiza inyuma. Wowe uri umutoza, urabibona neza ko umukinnyi ntari mu mukino. Gute utamukuramo ngo uzane umukinnyi ushobora kuza agatanga ibyo afite byose? Umurenga afite ino, twese turi kubibona ko amaze kugenda ananirwa. Ahubwo kuki dufite abakinnyi benshi b'ingwizamurongo bicaye ku ntebe badafite ikintu bari gukora, kandi baguzwe kugira ngo baze gukoreshwa mu ikipe ya Rayon Sport? Sibyo, amafaranga yashowe mu bakinnyi bawo basanana inosa, amafaranga yabaguzwe mu by'ukuri baje kumara iki mu ikipe nka Rayon Sport? Ni ukuvuga ngo iyo uzi ko ufite ikipe ikomeye, ari ababanzamo ari n'abasimbura bose, ukaba uzi ko bakomeye, bagabanya ama match, kuko ntabwo niyo mpamvu twe twakoze ikosa ryo kwiringira Fall Ngagne, umwataka umwe rudori, kandi mu by'ukuri si moteri, na moteri arayigera ikagonga igapfa. Ni izi ngaruka rero biri kutugiraho, kwizerera mu mukinnyi umwe. Ntabwo umukinnyi ari mashini, kandi imashini icukura imihanda igera ikananirwa. Ugomba gufata abo ufite bose ukabakoresha, ugaturuna effectif yose ufite ukayikoresha, sibyo? Ubashije kuba arusha undi ubushobozi n'ubuhanga. Nabibwiye abantu, ndababwira nti amahirwe Rayon Sport yari afite yo gutsinda Mukura ni nk'amahirwe y'igikarito kirimo ubusa gishobora kugwira umuntu agapfa. Ibaze nawe, yari amahirwe make cyane. Igishobotse ni iki ngiki, narabibabwiye: iyi Stade Amahoro bagomba kuyiburiramo amahoro. Amahoro rero aratanzwe mu mahoro. Igisigaye rero ni kimwe. So iyi stade abantu bakwiye kujya bayireba, bakayubaha, bakayinyuza ku ruhande, bakayigenda bayinyura ku ruhande, apana kugenda bayikiniramo nk'uko babonye, bagenda biyogoshesha ibyo babonye. So igihari ni kimwe, nk'uko muri Esipanye bajya bavuga ngo hari ikipe bita Real Madrid na FC Barcelone, ibyo dusanzwe tuvuga hano mu Rwanda tukongeraho n'ubundi n'ikipe bita Atletico. Aha rero ibintu bigomba gusobanuka: hari Rayon Sport, hari APR, hari na Mukura Victory Sport. Nta yindi kipe mu Rwanda ifite ubushobozi bwo gutsinda izo ekipe uretse Mukura Victory Sport, period. Igisigaye, brothers, mutuzanye mu mahoro muri shampiyona, muzabisubire no mu Gikombe cy'Amahoro. Karibu ku mbehe yacu mu kwa kane. Ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye, ni ikintu gihesha ikipe agaciro. Ikindi ni ugutanga ubutabera ku mupira w'amaguru. Igihe kirageze hahandi muri ya mikino abantu bavuga ngo ni ikipe z'ibikombe zigomba kubanza kubikora koko, zikagaragaza ko zigomba gutwara ibikombe zibimerita. Iki ni cyo gisobanuro cy'umupira. Nkeka ko na bya bindi abantu bajya bavuga by'umwanda mu mupira, batangiye kubona ko imyumvire itangira guhinduka. Turakangurira n'amakipe yandi kumera gutya: dukompete, dukine umupira, ikipe imanuka mu cyiciro cya kabiri imanuke, ikipe izamuka izamuke. Ariko ikigaragara ni kimwe, ni uko Mukura Victory Sport igaragaje ko ari ikipe ikomeye ikwiriye no kubaha muri iki bintu bishimishije. Ni ibintu by'agaciro, ni ibintu bihesheje agaciro ekipe yacu. Tujya kuza, mama Mukura, madamu Mukanene Madeleine, yahaye ubutumwa abakinnyi, arababwira ati: "Ndacyarwaye nubwo navuye mu bitaro, ariko mwihangane mumpeshe agaciro muri Stade Amahoro. Nifuzaga kuyigeramo kimwe namwe, ariko ntabwo binkundiye." Iki ngiki rero nicyo abakinnyi bagombaga gukora. Ni stade twafunguye, twumva twebwe ari iyacu, twumva ko iyi Stade Amahoro ari iyacu kuko ni natwe twayifunguye. Ekipe twakinaga icyo gihe 78 ntayikibaho. Uyu munsi wa none ni twebwe twafunguye Amahoro. Aya mahoro rero bagomba kuyatwubahira, bakanaduheramo amahoro. Sasa ni ibigaragara. Nkeka ko Rayon Sport nayo, nkeka ko hari ibyiyumviro uyu munsi wa none abareyo barimo kundeba aka kanya bafite, kuko Igikombe cy'Amahoro aho kibera cyiza cyo dukina imikino ibiri, aller retour. Barabanza hari iwacu, hariya ho ni ibindi bindi. Aho ariho hose bazatujyana, niba tugarura hano ni kuzimu, niba tujyana mwa pere ni ibindi bindi. Icyiza ni kimwe, umupira w'amaguru ufite ibisobanuro byawo, ariko Rayon Sport nta bushobozi ifite uyu munsi wa none bwo gutsinda umukino. Nimero 2 wajyaga gufatanya na Haji, mbese uruhare runini rwaturutse kuri Haji. Twatsinze igitego baracyanga. Ranzi Menisi yigeze amanika, Cucuri nawe yerekana igitego. Kereka niba bagiye kurebera kuri VAR, reka tubyemere ko bari bawukoze. Ariko se niba yarebye Ranzi Meni agasanga ameze gutya, Cucuri akemeza igitego, ni gute igitego wagihakana kandi batagiye kuri VAR? Nta hantu bigeze bareba, kereka niba bagiye bakareba kuri VAR. Ariko niba nta VAR barebeyeho, kiriya cyagombaga kuba igitego. Ikindi cya kabiri, turasaba ubuyobozi bwa Rayon Sports, tugasaba n'umutoza ndetse n'abafana. Abakinnyi bari hasi, barananiwe, wagira ngo bikoreye kiro 100 y'ibirayi.